Yes, reka tubasuze kandi twizere ko mukomeje kunogerwa na gahunda za Radio Rusizi. Twizera ko mwakomeje kubana na bagenzi bacu babanye namwe mu masaha agiye atambuka ku masaha y'igitondo mu biganiro bitandukanye, ku masaha yo kumanywa gicamunsi. Nizere ko byagenze neza. Tugeze ku isaha y'isambiri zirenzeho iminota itatu. Ni tariki 20 z'ukwezi kwa gatandatu cyangwa ukwezi kwa Kamena 2021. Ndeo Habineza twabibararikiye kuva kare ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, ariko nanone mumaze kumenyera ko buri munsi wa ku cyumweru tuba tufite ikiganiro na Fasaco ku nsanganyamatsiko zitandukanye. Tuba turi kumwe by'umwihariko namwe ku mbuga zitandukanye. Muduha ibitekerezo, ujye kuri Facebook uduha ibitekerezo, ariko nanone ushobora kuduhamagara kuri telefone ku nsanganyamatsiko y'uyu munsi. N'ubundi ndi kumwe na Bwana Kubaho Niestogene, ni umunyamabanga nshingwabikorwa wa Fasaco. Ngo ikaze Bwana Theo. Murakoze cyane. Amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza. Ntabwo haciye igihe, yacu ni meza. Haciye igihe ariko ntabwo ari kinini. Ari icy'umweru kimwe. Turashima Imana rero ko kiturinda twese. Ushize twaganiraga ku nsanganyamatsiko nziza ku bijyanye n'imihango ndetse n'uko bayibara, ngira ngo benshi ko ari ukwezi k'umugore. Nibyo k'umugore byose bagiye batanga ibitekerezo. Hari twasoje ikiganiro, hari abatarasubizwa ariko watanze nimero mwagiye muganira nabo. Twagiye tuvugana nabo, twagiye twandikirana kuri ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo benshi bagiye basubizwa. Oya, uyu munsi rero turagaruka n'ubundi ku kiganiro, n'ikiganiro cy'urubyiruko, ni ibijyanye n'imikoreshereze iboneye y'imbuga nkoranyambaga. Uretse ko imbuga nkoranyambaga zidakoreshwa n'urubyiruko gusa, n'abakuze barazikoresha, cyane ko muri ibihe isi isa nkaho yateye imbere, ikoranabuhanga ntago ryasigaye. Usanga ibikorwa byinshi bibera ku ikoranabuhanga, ariko se wa mugani ikoranabuhanga ikwiye gukoreshwa gute kugira ngo ikoreshwe neza? Iyi mikoreshereze y'ikoranabuhanga ikwiye kubiteye gute? Imikoreshereze y'imbuga nkoranyambaga muri rusange bikwiye kuba bimeze gute? Hanyuma ibi kugira ngo tubisobanukirwe neza, Bwana Kubaho Niestogene, tubanze tumenye ubundi imbuga nkoranyambaga ni iki? Murakoze cyane. Nkuko ngira ngo n'iryo jambo ubwaryo cyangwa iryo zina ubwaryo ribisobanura, harimo amagambo abiri, hari imbuga hakaba no gukoranya imbaga. Ngira ngo na n'uburyo bushya, nakwita ko ari bushya kuko nta myaka myinshi cyane buriye imbuga nkoranyambaga zimaze. N'uburyo bushya rero bw'ikoranabuhanga bwo guhuza abantu, ngira ngo abenshi tumenyereye ko ubundi abantu bahuzwa n'inama cyangwa n'ubundi buryo bashobora guhurira hamwe bakaganira imbona nkubone, ariko uburyo bw'ikoranabuhanga bwaje bushobora guhuza abantu batari kumwe. Abantu bari umwe ari mu gihugu kimwe, undi ari mu kindi gihugu, cyangwa se bari mu gihugu umwe hagati, ariko bakaba bashobora gukora ya nama y'ibirori runaka n'ibindi bintu bihuza abantu ariko ubwabo batari kumwe. Ngira ngo rero ni cyo wenda navuga ku bijyanye n'imbuga nkoranyambaga. Zimwe hari abagenda bazikoresha, hari abandi badakunda zimwe bagakoresha izindi. Urugero wenda rw'imbuga nkoranyambaga dushobora gutanga ni nka za Facebook. Ngira ngo Facebook ni rumwe mu rubuga ruhuza abantu benshi, kugeza ubu ngubu umuntu umwe abashobora kugira inshuti kugera ku 500+, hari n'ubirenza gutyo wenda yakoze icyo bita Facebook page. Hanyuma tuzi nka Twitter, abantu benshi barimo no gukoresha mwino minsi cyane. Tuzi za Instagram ndetse n'izindi zigiye zitandukanye. Rero ngira ngo buri wese akoresha rumwe bitewe n'abo ashaka guhuza nabo cyangwa gusabana nabo, kuganira nabo, cyangwa n'andi makuru yaba akeneye. Yego. Yes, hanyuma ku bijyanye n'imbuga nkoranyambaga tumaze gusobanukirwa icyo ari cyo, ariko se wa mugani ku muntu uzikoresha, yaba rwa rubyiruko, yaba babandi bakuze, bose barazikoresha, zimarira iki abazikoresha izi mbuga nkoranyambaga, Bwana Theo? Murakoze cyane. Imbuga nkoranyambaga navuga ko ari ingenzi bitewe n'aho ubuzima bwacu bugeze cyangwa n'aho isi igeze muri ino minsi. Kuko nk'uko ugeze ubivuga, turi gutangira, isi imaze kuba akadomo bitewe n'uko ndabasha kubona umuntu uri mu gihugu runaka tukaganira, bitabaye ngombwa ko icyo gihugu nkigeramo, ndamenya amakuru yabereye hirya no hino, bitabaye ngombwa ko njyayo cyangwa donc ntega amatwi ubundi buryo bw'isakazamakuru. Ngira ngo rero isi
yabaye akadomo muri rusange, cyane cyane ku bantu bafite ibikoresho by'ikoranabuhanga bibasha kubafasha kugera ku izo mbuga nkoranyambaga. Urugero nk'izi telefone zigezweho twita smartphone cyangwa n'amamashini kubabasha kuyagura, izi mashini za mudasobwa, ngira ngo ibyo ni bimwe mu bikoresho bifasha ababikoresha kugera ku izo mbuga nkoranyambaga, bityo bagasangira amakuru n'abandi. Ngira ngo rero umumaro navuga ko ari munini, bitewe n'uko ni ya mibereho mishya y'ikoranabuhanga abantu bahuye. Murabizi niba ari mbuga nkoranyambaga nyine, abantu bahuye barasabana ku mbuga nkoranyambaga. Ngira ngo ibitaramo nk'umwe na minsi kubera icyorezo cya COVID, turabizi neza ko bitakiri kuba, ariko umuntu arajya kuri mu rugo iwe hanyuma agahamagara ushobora gufata kumukamera hanyuma akakora igitaramo, abandi bakamukurikira kuri YouTube. Tujya tubona imipira ya shampiyona yo mu Rwanda tukayikurikira kuri YouTube bitabaye ngombwa ko umuntu ajya muri stade. Tujya tubona ibitaramo bigiye bitandukanye umuntu abasha gukurikira. Iyo ni nk'umwe nk'imwe mu mpamvu nziza cyangwa se mu nyungu zo gukoresha imbuga nkoranyambaga. Hanyuma ikindi, hari abazijyaho bagiye kwamamaza ibyo bakora. Umuntu agafata inkweto, niba wenda acuruza inkweto, niba acuruza ibintu bigiye bitandukanye, ugasanga yabishyize nko kuri WhatsApp, abantu bakabisobanukirwa bakabimenya akaboneraho n'abakiriya. Hari n'ababasha kwikorera izo mbuga nkoranyambaga akakora nk'urubuga runaka, zirakorwa hanyuma urwo rubuga yakoze rukabasha kumuhuza n'abantu bakamenya serivisi atanga. Cyangwa tuzi namwe mu masoko agiye atandukanye ari kuri murandasi, ushobora gutumiza ibicuruzwa bikagusanga mu rugo. Ngira ngo ibyo byagiye biba cyane cyane nko mu gihe cyaguma mu rugo, ugasanga wenda utumije agafuko k'umuceri ukoresheje telefone yawe kakagusanga. Ngo urumva ibyo ni bimwe mu byiza byo gukoresha imbuga nkoranyambaga. Ikindi, imbuga nkoranyambaga ziduha amakuru. Biroroshye ko turi Rusizi, impanuka runaka ibera i Musanze uhita uyibona ako kanya kuri telefone. Urumva ayo ni amwe mu makuru y'ibintu bigikorwa ako kanya. Niba habayeho umuyobozi runaka wagiye gusura ahandi hantu hatandukanye, amafoto urahita uyabona. Niba hari itangazo, ngira ngo tujya tubibona nk'amatangazo atwereka uburyo icyorezo cya COVID gihagaze mu gihugu cyacu, ugasanga bigusanze kuri telefone yawe n'amakuru ukayumva kuri radio cyangwa no ukanayabona kuri televiziyo, ariko n'aya telefone hari andi makuru wagiye wakira. Yego. Ikindi, imbuga nkoranyambaga zidufasha, nari nabivuze, ni uguhaha. Guhaha nk'uko tuzi amwe mu masoko aba kuri murandasi afasha abagura n'abagurisha kubasha guhaha. Ngira ngo rero ibyo ni bimwe mu byiza byo gukoresha imbuga nkoranyambaga. Yego, urakoze cyane. Ubwo ni ku kamaro k'izo mbuga nkoranyambaga zitandukanye, ariko gukoresha imbuga nkoranyambaga ni kimwe, uzikoresha nawe n'undi, cyangwa se icyo zikoreshwa uzikoresha agamije nabyo ni ikindi. Ahangaha umuntu ashobora guhita yibaza ese zishobora kuyobya abazikoresha cyangwa se ababona ibiva kuri izo mbuga nkoranyambaga. Murakoze cyane. Wenda mbere yo gusubiza icyo kibazo, hari abantu basigaye bakoresha imbuga nkoranyambaga nk'akazi kabo ka buri munsi. Tuvuge umuntu akaba afite shene ya televiziyo YouTube channel, utazigera ubona, utazigera udashobora kubaza ngo icyicaro cyayo kiri he, nk'uko tuzi RTV, televiziyo ya Rwanda, tukaba tuzi ngo ikorera aha n'aha. Ukaba wajya ugahura n'abanyamakuru cyangwa n'abandi bayikoraho cyangwa n'andi mateleviziyo tugiye tuzi, ugasanga umuntu arabyutse mu gitondo na telefone cyangwa na mudasobwa ye agashyiraho ishene ya televiziyo, ubundi akajya ashyiraho amakuru amwe n'amwe agamije rimwe na rimwe kugira ngo yunguke amafaranga kuko nta kazi arimo. Hanyuma hari n'abatakora izo shene za televiziyo agakora n'izindi, akajya no ku zindi mbuga nkoranyambaga nazo tuzi uburyo wenda zigenda zihemba
abazikoresha bitewe nuko ba bantu bigaruriye imitima y'ababakurikira ngira ngo kenshi tubikunze kubona abantu badusaba bati nyaboneka mwiyandikishe mukore subscribe cyangwa se mukande mukunda aya mafoto mugire gute muyasangiza abandi ibyo byose ni byiza urumva hari ababonye akazi ariko kandi hari n'ababyihisha inyuma hari n'ababyihisha inyuma bakaduha amakuru atari yo cyangwa se bakaduha amakuru mu by'ukuri ubona ko adafite ubunyamwuga cyangwa rimwe na rimwe bakayobya bagambiriye kugira ngo babone ababakurikira benshi ngira ngo rero nibyo mwarimu navuze n'imbuga nkoranyambaga zishobora kuyobya cyane rwose cyane cyane ku bantu navuga b'urubyiruko urajya ku mbuga nkoranyambaga usange bashyizeho amafoto arabadatinya bagashyiraho amafoto umuntu yambaye ubusa agashyiraho amashusho y'urukozasoni mu by'ukuri nawe ugafata wa mwanya uri kuyareba kandi ntumenye ko mu buryo mu mutwe y'amafoto arimo kukwica cyangwa y'amavideo y'amashusho arimo kukwica donc ni ukuvuga ngo wagiye ku mbuga nkoranyambaga washakaga wenda amakuru runaka washaka kwandikirana n'umuntu ariko uhise uhahurira n'abo bantu bashyiraho amafoto cyangwa amashusho rimwe na rimwe hari igihe ububazi cyangwa utanabazi ngira ngo ku mbuga nkoranyambaga tugenda duhuriraho n'abantu benshi ugasanga wandikiwe n'abantu batakuzi abatekamutwe abo mu bindi bihugu utazi unawubwira ati naragukunze nawe rero ugafata umwanya wo kuvugana nawe cyangwa wo kwandikirana nawe mu by'ukuri kandi agamije wenda ubundi bwambuzi runaka ikindi imbuga nkoranyambaga cyane cyane ku rubyiruko zisa naho za ku rubyiruko rumwe na rumwe zaje zikereka urubyiruko ko zifite amakuru yose ashoboka kurenza uko wa musore cyangwa wa mukobwa yajya kuganiriza mwarimu we cyangwa yajya kuganiriza umubyeyi we bityo ugasanga wenda umwana aravuga ati ngewe aho kunyicaza ngo umbwire ngo imihindagurikire y'umubiri wanjye uko ngomba kwitwara n'ibiki ibi byose nzabisanga kuri za mbuga nkoranyambaga kandi mu by'ukuri nibyo hariho ibinyamakuru byandika inkuru nziza zishobora gufasha urubyiruko cyangwa n'abandi bakoresha imbuga nkoranyambaga ariko hariho n'ibindi binyamakuru nabyo navuga byandika za inkuru zigambiriye kugira ngo abasoma za nkuru biyongere bityo amafaranga yinjire ugasanga rero niba dufite umwana w'imyaka 18-5 gutyo afite ya smartphone cyangwa afite ya mudasobwa cyangwa se si nibyo wenda abasha kubikora aho ageze ku ishuri ariko agahita yihutira kujya kuri zimwe mu mbuga nkoranyambaga zimuhereza amashusho y'urukozasoni zimuhereza ari nako azamura ibyiyumviro bye byo kumva ko nawe burya yaba umustari nawe yakora imibonano mpuzabitsina cyangwa n'ibindi ubundi buryo imbuga nkoranyambaga ziyobyamo ni uburyo bwo gutanga inkuru z'ibinyoma ugasanga umuntu yafashe ifoto runaka yayegeranyije n'ikindi kintu ngira ngo ni ibintu bishoboka cyane mu ikoranabuhanga kuba wafata ifoto ukayegeranya n'undi muntu hanyuma akandikaho ibintu ku buryo ubona ko mu by'ukuri iyo nkuru wakagombye kuyisoma ariko wajya gusoma wayikurikirana ugasanga nta kintu pe nta nubwo bijyanye n'ifoto yashyizeho icyo gihe rero ugasanga ni inkuru z'ibihuha ugasanga ni inkuru zidafashe zitarimo ubunyamwuga ikindi urubyiruko cyane cyane ruranahangirikira kuko rimwe na rimwe ku mbuga nkoranyambaga usanga uhahuriye n'ababandi wita ko ari inshuti mutarabonana mutaravugana imbona nkubone mutanaziranye mu buryo runaka ugasanga mubaye inshuti ugasanga atangiye kugusaba amafaranga ugasanga mutangiye gupanga guhura rimwe na rimwe ntumuzi cyangwa se ndayitiriye umuntu runaka yego ntuzi niba ari umugizi wa nabi ntuzi ashobora kuba yaniyitiriye undi muntu hari umuntu wigeze umbwira inkuru arambwira ati ngewe nagize inshuti kuri rumwe muri ziriya mbuga nkoranyambaga arangije ashiduka ahubwo uwo yise ko ari inshuti bahuje igitsina ari umusore undi nawe ari umusore ariko yari yise amazina y'umukobwa yarashyizeho n'agafoto k'umukobwa uwacu nawe yareba iyo foto akavuga ati uyu muntu rwose reka njye mbyuka muvugisha nimugoroba nongere muvugishe gutyo ugasanga rero ni uko kuyobya muri rusange hanyuma n'ubutekamutwe tuzi bamwe mu bihisha inyuma y'iri terambere tuba tumaze kugeraho bagateka imitwe bagamije ubwambuzi kugira ngo byinshi inkuru tugenda tuzibona ribu
yabafashe cyangwa n'izindi nzego z'umutekano aho bagiye bakora ibikorwa bigambiriye kwambura abaturage. Ngira ngo rero nibyo ikoranabuhanga rifi cyangwa imbuga nkoranyambaga zifite umumaro, ariko kandi ntitwirengagize ko hari abandi bazihisha inyuma bagakora ibidakwiriye. Yego, urakoze cyane ku bijyanye n'ikibazo twari tukubajije niba izi mbuga nkoranyambaga zishobora kuyobya abazikoresha, ariko nanone tutirengagije ko n'ubundi n'abazikoresha nabo wenda bitandukanye n'itangazamakuru, kuko usanga ryigisha rikamenyesha ndetse rikanashimisha abantu, ariko hiyongeremo no gucuruza, aho ntiyakora ibyo nawe agamije gucuruza muri ubwo buryo wenda bwo gushyiraho ayo mafoto y'urukozasoni, gushyiramo n'iki wenda kugira ngo bigire icyo bimumarira. Ahangaha nkata nibaza nti abantu by'umwihariko urubyiruko, kuko nitwe usanga kenshi urubyiruko tukoresha izo mbuga nkoranyambaga, biragoye kubona umusore cyangwa se inkumi idakoresha Instagram, WhatsApp ndetse n'izo YouTube, usanga benshi ari urubyiruko, bidakwiye ko n'abakuze babikora bakoresha izo mbuga nkoranyambaga, ariko by'umwihariko urubyiruko bakwiye kuzikoresha bate n'abo bandi bakuze bakoresha izi mbuga nkoranyambaga? Bwana Theo, murakoze cyane. Ngira ngo kuba umuntu atunze telefoni igezweho cyangwa iyo mudasobwa no kubasha kugura ipaki ya interineti imufasha kugera kuri murandasi aho abasha gusabana n'abandi, ntibikuraho ko burya icyo umuntu abonye n'amaso cyangwa yumvise n'amatwi ye kigira impinduka mu buzima bwe. Buriya umuntu ashobora kubikora yumva nta kibazo, akavuga atereka njye kuri YouTube ndebe amafoto ya runaka cyangwa ndebe amashusho ya runaka, ukibwira ko mu by'ukuri ari ibintu biri burangirira aho ngaho, kandi mu mubiri uri kugaburira. Iyo urebye amafoto y'urukozasoni cyangwa n'amashusho y'urukozasoni muri rusange, uba urimo uragaburira umubiri. Iyo rero wa mubiri utangiye kugaburira, nawe ubwawo utangira kugira impinduka. Impinduka rero nta zindi ziba ziganisha kugira ngo donc ziba ziganisha kugukoresha ibitari ngombwa cyangwa ibyo utakagombye gupanga. Aha ndatanga urugero, nibyo umuntu ashobora kujya kuri Facebook ugasanga hariho amafoto, hariho amashusho amwe n'amwe ukayatindaho uri kuyareba, nibyo urimo uragaburira amaso. Ariko kandi n'umubiri hari ibyiyumviro bimwe na bimwe birimo birakanguka bitewe n'uko urimo kureba ayo mashusho kandi bitari ngombwa. Rimwe na rimwe rero ugasanga wishoye mu mibonano mpuzabitsina ukahuriramo n'indwara cyangwa ukaba wanatera cyangwa ugaterwa inda itateganyijwe. Icyo mbona urubyiruko cyane cyane cyangwa n'abandi bantu bakoresha imbuga nkoranyambaga, dukwiye kumenya ko kuba uri ku rubuga nkoranyambaga runaka bitakubuza kuyungurura ibifite umumaro, akaba ari byo uha umwanya. Ibidafite umumaro ukabigendera kure. Ibinyamakuru bitanga inkuru z'umwimerere, inkuru zifatika, akenshi turabizi. Irindi kinyamakuru niba ikinyamakuru nibyo gishobora kuba kiri kwaduka, ariko reba ese inkuru zabo zuje ubunyamwuga, ese ibyo bavuga koko nibyo biriho birashoboka, ntabwo ari ukubeshya bagambiriye kugira ngo babone ababakurikira. Hanyuma ikindi, natwe ku mbuga nkoranyambaga tugira uburenganzira bwo gushyiraho ibyo ibiri amarangamutima yacu, amafoto, amashusho, amagambo, ngira ngo nabwo tuba tugomba kumenya ko buryo usohoye ifoto ukayishyira ku mbuga nkoranyambaga nibyo uyeretse abantu, ariko mu kanya uracuruje. Buriya ubucuruje, ya foto hari amakuru y'ibigo ibiri butange kuri buyibone, ya magambo hari amakuru aba ari butange, ni byiza nabwo tukamenya uburyo tuyungurura ibivaho tukayungurura n'ibyo dushyiraho. Ikindi tukirinda kugirana ubushuti bwihuse n'abantu tutazi. Kuko akenshi umuntu azaza kubwira ati ngende umugande ngufitiye akazi uzazi wacu, n'urugero nundi ugashyashyana ukajya gushaka tike, umuntu ntimurabonana ntimuziranye, ugasanga rimwe na rimwe wa muntu ugezeho uramubuze, ugasanga rero urahombye. Ikindi ni ukureba no gukoresha imbuga nkoranyambaga cyane cyane ahangaha ni ku rubyiruko cyangwa no ku babyeyi muri rusange, ni imbuga nkoranyambaga ntizisimbure uburere umwana akura ku mubyeyi. Aha wenda hari agakuru rimwe umwana yakundaga kubona ise na nyina
bahuze kuri telefone cyane bari bahugiye abona bataha bavuye mu kazi buri wese arifite telefone undi afite telefone noneho umwana ageze ku ishuri mwarimu aramubaza ati urumva ushaka kuzaba iki umwana areba mwarimu aramubwira ati ndumva ashaka kuzaba telefone biramucanga ko abandi bana bari kuvuga ngo bashaka kuzaba ba ministri abandi bati turashaka kuzaba ba meya turashaka kuzaba abasirikare bakomeye turashaka kuzaba ba rwiyemezamirimo uyu mwana we akaba avuze ati nge ndashaka kuzaba telefone mu by'ukuri ni n'ikintu gisekeje ariko mu ruhande rumwe kiri filozofike kibabaje mu buryo bw'imitekerereze ugitekereje ukumva impamvu yacyo nibwo rero yegereye ababyeyi arababaza ati ariko umwana wanyu nigeze mubaza mu ishuri hacyo kimwe n'abandi banyeshuri ariko asubiza igisubizo gitangaje nabajije we icyo yifuza kuzaba cyo ko ari kwiga kandi ko ari umuhanga mu ishuri arambwira ati ndashaka kuzaba telefone noneho bakora bahamagara wa mwana baramubaza bati none kuki ari biriya wavuze kandi dushyashyana kugira ngo uzabe umuntu ukomeye umwana aravuga ati ngewe impamvu nahisemo kuzaba telefone nuko mbona nicyo kintu mama na papa bitaho ubwo rero nanjye nifuza ko banyitaho kandi ntekereza ko banyitayeho icyo mwifuza ko nazaba cyo icyo ari cyo cyose rwose nabasha kugishyikira ariko mu gihe ntaha mukigira kuri telefone mukandeka nazaba iki kindi nakifuza kuba iki kindi uretse kuba naba mu biganza byanyu nk'uko telefone ihora mu biganza byanyu nuko wenda ushaka gusanga n'abahugira kuri televiziyo cyane rwose filime nibyo kuba wareba amakuru kuri televiziyo nibyo kuba wareba filime nibyo urabira nabyo biba bikenewe mu buzima bw'umuntu ariko kandi ese nibyo by'ingenzi muri ako kanya umwana uratashye umwana aragukeneye akeneye ko muganira akeneye kukubwira inkuru zo ku ishuri akeneye kukubwira utundi dukuru tugiye dutandukanye ese kuba wahita ufungura televiziyo cyangwa wajya kuri filime mu by'ukuri ni ibintu bikenewe rero ngira ngo imbuga nkoranyambaga ziramutse zitatwiciye umuco cyane mu by'ukuri ngo twumve ko umuco murabizi agahugu kataye umuco ntabwo kaba kakiriho ngira ngo rero karacika icyo gihe rero imbuga nkoranyambaga turamutse tuzihaye umwanya kuri bya byiza byazo dore ko zinadufasha mu kazi kacu ka buri munsi ariko tukaziha umwanya n'uburere n'umwanya wo kuganiriza abana cyangwa n'abandi mu muryango nawe ukaboneka kugira ngo hari umuntu wigeze ushyira agafoto k'abuzukuru ngo bagiye gusura nyirakuru buri wese afite telefone nyirakuru yicaye nk'ariya yabuze umuganiriza kandi ngo baje kumusura itekereza rero ufite nk'abuzukuru nka batanu ni abasore ni inkumi buri wese ahise ahugira kuri telefone ahubwo buri wese ari kwisetsa undi agataraka akagwa nk'ariya ntawe uri kumuganiriza yibereye kuri za mbuga nkaho yagafasha umwanya ngo aganirize uriya mukecuru we udasobanukiwe ibyo by'imbuga nkoranyambaga urakoze cyane Bwana Theo ni umunyamabanga nshingwabikorwa mu muryango FASACO hanyuma ni umuryango udaharanira inyungu ni ikiganiro cyiza cyane ariko tugezaho ku bijyanye n'imikoreshereze iboneye y'imbuga nkoranyambaga ariko nanone mbere yuko twakira ibitekerezo by'abadukurikiye muri aka kanya hari ubwo uca nk'ahantu habereye akisida ukabona umuntu aho gutabara abanza afata agaserifi avuga ati hano inkuru ndayitanze bwa mbere cyangwa se kuri YouTube ndatwitse niko basigaye bavuga kuri Instagram useneka araza kubona like nyinshi ugasanga aho gutabara ahubwo agiye gushungera reka byite gushungera ariko ari gushaka icyo ashyira kuri za mbuga nkoranyambaga muri ako kanya ni byinshi bikorwa kujya ariko byose reka tubihurize mu kibazo kimwe nakwibaza ntibihe ubundi bidakwiriye gushyirwa ku mbuga nkoranyambaga nubwo tuzikoresha n'ibyo tuzishyiraho ariko nibihe bidakwiriye gushyirwa kuri izi mbuga nkoranyambaga murakoze cyane kugira ngo nuwahera kuri icyo mwari muvuze muti umuntu asigaye abona ahabereye impanuka cyangwa n'ibindi birori runaka aho kubyitabira cyangwa aho gufasha abo ngabo bari mu kaga akihutira gufungura telefone ati nanjye nsangize abandi urumva ko twarangije kugera mu isi isa naho rimwe na rimwe iyo tuyiretse iratuyobora ariko kandi twakagombye kuyiyobora ari twebwe kugira ngo rero mu by'ukuri ntibyagakwiye ahubwo kubera ko nasomye cyangwa mpora mbona runaka ashyira ibingibi ku mbuga nkoranyambaga ubwo nanjye mpise mpura n'impanuka nanjye reka nyishyireho aho kuba wafata iya mbere ukajya gutabara kugira ngo mwarimbajije mutisi ubundi
kiba kigomba kugira ku mbuga nkoranyambaga ni ikihe muri rusange nta wavuga ngo iki kizageho iki ntikizageho gusa icyo tugomba kumenya nuko burya imbuga nkoranyambaga zifite banyirazo zifite banyirazo no kuvuga tuvuge nka Facebook wenda ni umugabo witwa Mark Zuckerberg cyangwa ni iriya WhatsApp zifite banyirazo bazikontrola kandi nibyo dushyiraho na makuru tubaha arakuzi aziyaho amazina yawe azi nimero ya telefone yewe n'izirangamuntu bagenda bazizi bazaho utuye batwamamarizaho mu buryo bumwe cyangwa ubundi niyo mpamvu rero ugomba kumenya ngo ese ibi ngibi nshyize ku karubanda ko ari nk'urwandiko rugomba gusomwa na buri wese ese aho ntibiri buze kungiraho ingaruka mu buryo runaka ngira ngo rero ikiba kigomba gushyirwa ku mbuga nkoranyambaga nicyo ubona ko gishobora gufasha aba bantu nkuko nawe wagiye ku rubuga ukeneye kuba wafashwa ukabona amakuru ukamamaza ibyawe n'ibindi ngira ngo rero muri rusange ikiribanga kiguma mu muntu ariko kandi dusigaye tubona naho abantu batahisha ibanga umuntu agashwana n'undi akihutira kuri WhatsApp agashwana n'undi akihutira kuri Facebook donc muvanga umuntu ntago bikitugora gusoma intekerezo z'umuntu ahubwo kereka wa wundi uri ku rubuga ariko atagira ikintu ashyiraho niwe tutabasha kumenya aho aherereye ariko abandi bo rwose hari igihe uvuga uti burya mwaratandukanye na wa muntu burya mwakoze divorce kubera iki yahisabi kwihangana byaranze amaraga mutima yashyira hanze icyagombye kubibanga kiba agishyirwa kukabona bose ngira ngo rero ibyo tugomba gushyira hanze tugomba kubyitondera na makuru dutanga kandi kuyagarura biba bigoye rimwe na rimwe uzasanga umuntu ashyizeho yoherereje undi ifoto yambaye ubusa n'urugero rimwe na rimwe bashwana ukabona wa wundi afashe ya mafoto nawe ahise yashyira ku karubanda bigutwaye iki ya foto utayimuhaye ubundi kuyimuha byo biramara iki uretse niba ari umugabo wawe cyangwa niba ari umugore wawe cyangwa niba ari umusheri wawe n'ibiki mwategereje mukabonana ngira ngo rero nibyo ngibyo umuntu yavuga ku bigomba gushyirwa ku mbuga nkoranyambaga yego harakoze cyane bwana ko ni Estogene ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umuryango Fasaco turimo tuganira ku mikoreshereze iboneye y'imbuga nkoranyambaga hanyuma dusigaranye iminota mike ariko ntabwo twava muri studio tutabahaye umwanya ngo muduhe namwe ibitekerezo byanyu duhamagare kuri 0786646 4 1 4 7 utubwire kuri insanganyamatsiko yacu ku mikoreshereze iboneye y'imbuga nkoranyambaga telefone dufite abantu kuri uwo murongo maze kukubwira 0786646 4 1 4 7 ubundi mubwire uko mwabyumvise muri iki kiganiro halo yego mwiriwe neza okay ni Radukunda Anani yasi mu mudugudu wa Gatagara Kagari ka Mwezi Umurenge wa Karengera kabisa reka tubashimire ikiganiro kiza mwasizeho kabisa turabashimiye cyane rwose hari ibintu byinshi tuba tumenyeyemo tutari tuzi kabisa murakoze Imana ibahe umugisha kimwe mu byo umenyemo utari uzi ni ikihe ni nk'ibintu urabona nanjye ndi umuntu nyine ukiri muto w'urubyiruko hari nk'ibintu mbega umuntu yabonaga nk'ibintu by'urukozasoni nk'ibyo byose kabisa byajyaga ku bintu by'amatelefoni kabisa ku buryo nayo yatuma ku buryo nawe ushobora nko kubifata ukaba wabishyiraho utanabizi ariko buriya twabimenye kabisa ni ukwitonda urukozasoni ibintu by'urukozasoni ni byinshi ibyo wabonaga ugiye guhindura cyangwa se ugiye kujya urwanya ni nk'ibihe mbo ni nko gushyiraho ibintu kabisa hari nk'ibifoto ubona bibajya nk'abantu bambaye ubusa kabisa ukaba wabinabigeraho utari ubizi ariko kabisa buriya umuntu yabimenye ni no guhita bikwepera kure ahubwo cyane urakoze cyane ngo hari ibintu bisa n'ibyo kwambura ubusa sinzi ariko ubusa yavugaga ubwo ari bwo ariko ni amafoto y'urukozasoni avugaga ko yahuraga nayo amenya uko azajya abyitwaramo twakire n'uyu nguyu halo Fasaco yongera kwibutse nimero ye urakoze cyane ariko ntacyo ukuyemo
aragiye ariko yifuzaga nimero nimero ko banje kubitekerezaho cyane oya namba nta kibazo ni 078 yego yego uzana mutumirwa mukomere cyane basubire bya nanjye muhunga yego diara yego sigara mu bitse gukurikije bwari gifindo kwa yeto gukira mu kwaje dukuramo ibyo ni nk'ibihe wenda nk'amafoto y'abantu bambaye ubusa n'ibindi bigiye bitandukanye nyine biturangaza ariko si kuki ariyo bantu bakunda kureba izacunge iyo ye muntu yambaye ubusa niyo wambaye yarebwa cyane niyi yose ararebwa cyane arakoze cyane ariko wamugani kuki bwanateho kuki abantu dukunda kureba ibintu nk'ibyo by'urukozasoni kuko nk'ifoto nk'ubu yambaye ubusa ntekereza ko abayireba usanga ari benshi kurusha abambaye kureba abarebye iyo ngiyo y'uwambaye nibyo akenshi biterwa ni navuga ko ari rireba ryihishe mu muntu kandi burya nibyo twari turimo tuvuga umuntu kuba yatambuka ku kintu akakireba nta kiba kidasanzwe ahubwo buriya ikintu kibi ni umwanya ugiha ugiha umwanya ungana ute kuba ijisho ryakwerekeza ahantu runaka ukareba ku kintu ushobora kukireba utanabiteganyaga ariko umwanya ukimazeho ukireba noneho niko gaciro nawe uba ugiha rimwe rero kigusiga kigusenye iyo ugihaye umwanya munini kandi bitari ngombwa birumvikana twakiri wa nyuma halo yego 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 bwana ni muvunyi Claude muvunyi muratubwira uwo mutumirwa twibutse nimero zabo nimero ze uracyazishaka yego hanyuma mu kiganiro amaze kutugezaho ni iki ukuyemo aragiye ariko nimero arayisabye reka tugane ku musozo nakiri mugenzi wanjye iracyadukunda kavutse nawe ukoresheje imbuga nkoranyambaga nge kwangura urubyiruko ariko nibutse ko uri umumama w'urubyiruko kandi rwose imbuga nkoranyambaga ziri mu bintu ufite bikwinjiriza cyane kuko ziracuruza imbuga nkoranyambaga ziracuruza ariko biterwa n'uko wazikoresheje yego ntacyo wabaza ku mikoreshereze y'izi mbuga nkoranyambaga cyangwa byose byasobanutse byose byasobanutse ikiba gihari nyine ni ukumenya uburyo ukoreshamo izo mbuga nkoranyambaga zawe hari ukuntu umuntu azikoresha biri aho ngaho atari ukwishimisha zitamwinjiriza mbese nyine ukabona nta kintu kimwe zimumariye hari uzikoresha nko kwishimisha agapostinga akantu gasekeje kari fani hari n'utuzikoresha burya hari umuntu ushobora kumenya gahunda ze zose uciye ku mbuga nkoranyambaga uciye kuri status ya WhatsApp utarinze rero kujya hehe wandi ukavuga ngo ke deo ndamuzi ariko sinzahanari ntumuhamagare ntugire gute juste ukajya kuri status yiwe ugatumenya postinze ngo happy me muri kivumari numva n'urugero chilling all night yes ngo with my bestos urumva ugatumenya neza ntushobora kutumusanga ariko ibyo ngibyo nta kintu bimaze hari n'abandi bafite imbuga nkoranyambaga zabo ushobora kuvuga ngo kavutse ni brand w'ubwe izina ry'ubwaryo ryo riragurisha kubera ko abantu runaka bamuzi reka muceho anyamamarize none ukaba ufite Instagram mu by'ukuri atari yo kwishimisha atari yo kugira gute ariko ari yo gucishaho ibikorwa byawe runaka kubera ko Instagram yawe ijya abantu 5,000 n'urugero abantu 3,000 bigatera comment umuntu ukeneye ko ibicuruzwa bye bigera kure ashobora kukwegera urumva ko imbuga nkoranyambaga zitunze abantu benshi yego turanabazi ba star mu Rwanda batunzwe nizo twanamenye kubera izo mbuga nkoranyambaga zawe so ikibazo rero mu rubyiruko ni ukumenya uburyo akoresha imbuga nkoranyambaga ze niba akeneye kwishimisha niba ariko mu kwishimisha nabyo hari ukwishimisha bishobora kukwangiza nk'uko yabivugaga niba wowe ubwawe ushobora kuvuga ngo mfite interineti muri telefone yanjye ndajya gukoresha YouTube ariko mu by'ukuri ndayikoresha ndeba iby'isoni nke uburi kwiyangiza nyine rero ikiba gihari ni ukumenya ngo izo mbuga nkoranyambaga zanjye ndazikoresha gute ese zirambyarira umusaruro gute
niba wenda utarashyika ku rwego rw'uko zakubyara umusaruro ariko none umenye ngo uzikoreshe ariko zisige zitakwangije. Yego. Ubutumwa bwa nyuma muri kiganiro cyiza tugiranye na Fasaco, tugiranye n'umunyamabanga nshingwabikorwa muri Fasaco bwana Kubaho Niyo Stéphane, ubutumwa mwagenera abakurikira Radio Rusizi by'umwihariko ni muri iki kiganiro. Ntekereza ko ku cyumweru turacyari kumwe nabyo mudusobanurire uko bimeze kugira ngo abundi abakunzi banyu barusheho kumenya gahunda uko zizakomeza kugenda zikurikirana. Murakoze cyane. Ngira ngo ubutumwa muri rusange ni ukumenya gusesengura ibyo dukwiye gukura ku mbuga nkoranyambaga. Hariho imbuga nkoranyambaga zidufitiye umumaro munini, ziradufasha mu kazi, ziduha amakuru n'ibindi bigiye bitandukanye nk'uko kavuze yarabivuze, hari n'abatunzwe nazo. Ariko kandi tukamenya ngo ese ibyagezeho turabishungura dute kugira ngo bimwe bitugirire umumaro ibindi tubijugunye. Hanyuma ngira ngo nibyo dusoje umwaka w'ingengo y'imari, wenda ibiganiro tugiye kujya mu karuhuko gato, tuzongera wenda dufatikanye. Kandi mwarakoze cyane kuba mwaradufashije kuganiriza abaturage. Yego, murakoze cyane. Tuzabakumbura rero buri gihe. Ariko ntabwo ari kera, ntabwo ari kera. Tuzabakumbura ariko twizere ko hari icyo bye hari feedback nziza mwagiye mubona. Ari cyane rwose, bongira ngo uyu ni umwaka wa kabiri tumaze dutanga ibiganiro kuri Radio Rusizi kandi twabashije kugera ku bantu benshi, benshi cyane n'abantu bari bamaze kumenyera iki kiganiro. Ntekereza ko hamwe nibyo tugenda tubona haba kuri za mbuga nyine nkoranyambaga zacu za Fasaco, tugenda tubona ko abantu barakurikira kandi badushimira inyigisho tugenda dutanga. Ngira ngo rero tuzakomeza n'ubundi kimwe n'ibikorwa tugenda dukora by'ubukangurambaga hirya no hino kugira ngo turusheho gusangira amakuru n'ubumenyi ku kubungabunga ubuzima muri rusange. Murakoze cyane. Murakoze cyane. N'ubundi Fasaco twaganiraga nabo mu minota 30 nyuma tugenda dukurikizaho Sunday night nayo akaririmbo kamwe wasabira abakunzi ba Sunday night nka Bwana Theo kandi ni n'umuhanzi. Murakoze cyane. Indirimbo hari indirimbo y'ura mudame butera Knowless yitwa Papa. Papa. Ni mudamu wa mama babiri.